we'll make it simple. If you have any questions directed at anyone, I'll be happy to oblige. If you want to ask in French, in Kinyarwanda, or in English, feel free to do so. If you do it in Kinyarwanda, I'll help you with the translation. And of course, we'll try to get this thing going as fast as we possibly can, so that our artists can get ready for the festival tonight. Tonight, I just want to point out that Alpha Blondy, of course, is the headliner, is the big ticket tonight. But we also have Andy Bumono today. We have Runana, of course, some traditional Rwandese. You'll have a chance to see how Rwandese express themselves culturally. For those of you guys who haven't had a chance to do so, Millie, we have basically a lot of a great lineup for today, and for tomorrow will be more of a party thing, a DJ thing, a disco, and then on Saturday we'll have great music from the likes of Fiona, like Jabondi, with some good reggae music. So definitely great fun. That's Kigali Up 2018. So without further ado, ladies and gentlemen, I'll leave the floor to you guys. If you want to ask a question, feel free to do so. Son schedule, parce que il avait déjà signé avec la tournée américaine, et puis quand Kigali est arrivé, il a dit oui. Ok, et puis après, bon, les Américains ont commencé à menacer comme d'habitude. Ok, donc on a été obligé. Je l'ai engueulé, j'ai dit que ça ne se fait pas. Parce que, premier, Africa is a priority. Donc, je voudrais m'excuser auprès du public rwandais pour cette erreur. Mais today, on va essayer de se racheter. Voilà. La plus importante question, en fait, parce que ce qui s'est passé avant, c'était avant. Mais aujourd'hui, c'est la deuxième fois que vous revenez à Kigali. En effet. Et c'est quoi la différence? Est-ce qu'on vous en met plein la vue au moins? Non, écoutez, moi, comme on dit, le pied ne va pas là où le cœur n'y est pas. Ok, si je suis là parce que j'aime beaucoup le Rwanda. Et ma première visite, j'ai eu la chance ou la malchance de visiter le mémorial du génocide. Et ça m'a fracassé le cœur. Ça m'a complètement... J'ai pleuré comme un enfant. Donc je voulais encore revenir au Rwanda, okay, pour venir apporter ma contribution, okay, à la joie et au bonheur. Okay. Voilà pourquoi je suis là. Et ce soir, Cocody Rock à Kigali, ça va comment? Déchirer. Ça va déchirer. No prisoner style. Reka tufate umwanya wo gusemurira abatumva neza ururimi rw'igifaransa, nk'uko ku kibazo cyawe yasubije ati rwose ibyo bintu byabayeho, reka mbanze mbisegureho mbasaba imbabazi yuko ubushize ntashoboye kuboneka. Icyabiteye niko ushinzwe gahunda yanjye, ushinzwe agent cyangwa se ushinzwe kumufasha mu kumushakira aho akinira, yari yararangije gusinyana n'Abanyamerika ubwo yagombaga kujya akorerayo ibitaramo. Haje iby'u Rwanda kubera ko Alpha Blondy akunda Afrika cyane, undi ahita yikiriza ariko ntiyabona ko ayo matariki agonganye. Biba ngombwa rero yuko abo Banyamerika bari bamutumiye ko bari batanye kumushyiraho pressure, biba ngombwa akajya aho ngaho, ati abiseguyeho cyane, ariko uyu munsi rwose iryo deni ararikuramo abahe n'inyongezo. Exactement. Kujyanye n'u Rwanda, nk'uko Albert yaramubajije ko wese ubusunu bwa kabiri yaje mu Rwanda, turibuka ko yigeze kuza gucuranga muri Fespade. Icyo gihe bamutembereje u Rwanda, by'umwihariko bamujyana ku rwibutso rwa jenoside ku Gisozi. Ati ibyo ngibyo byamushenguye umutima rwose, bituma yumva ko byanga bikunda agomba kugaruka mu Rwanda. Kuba turi hafi muri Legende biduhereza icyizere cy'uko ibintu dukora ari byiza, ko umunsi umwe natwe tuzaba abo ba Legende nk'uko umusaza ari mu Legende. So to have been invited here gives them a really great hope. To be sitting next to a legend like Alpha Blondy gives them hope that one day they might also claim that title of legend. By the way, I would love to ask them if they have some records. Okay, because we have a radio and we promote all African music, all music radio. We used to be young, long time ago. Okay. And the future belongs to that generation. Okay, and we are here to kind of not show the path. Okay,
but to contribute for them to know the energy. Africa don't have time to waste, you know, and the cultural dimension of this continent have to be the, how do you call it, the foundation of that African Union that the politicians are trying to build. You know, we, the people, have to be an example, okay, to help the politician achieve that task. Yes. Alpha Blondy nawe aboneyeho kubabwira ati niba mufite indirimbo zanyu dukeneye nkuko abitwibukije afite ari n'umuyobozi w'igitangazamakuru mu izina rye aho ngaho muri Côte d'Ivoire ati rwose mwatugezaho imiziki yanyu kubera ko dukeneye gukina imiziki ya Kinyafrika niyo dukina. Anashimangira yuko we nk'umuntu w'ikirangirire cyangwa se nk'uko tubivuze mu legende ko bari hano kugira ngo bereke inzira, ntabwo ari ukugira ngo nta kindi bigisha ariko berekane inzira yo gucamo kuko yigeze kuba mutoya. Ati rwose ejo hazaza h'Afrika hari mu maboko y'urubyiruko by'umwihariko abahanzi bagomba gufasha abanyapolitike baberekera inzira nyakuri yo kugeza Afurika ku kigomba kugeraho. Icyambere tufata twebwe kuba umuhanzi ashoboye washoboye mu biki no muhanzi aza akaduha ikintu kitwubaka ubuhanzi no muri ubuhanzi bwe no muri message ubutumwa sibyo Kigali yapu niserukira muco iterwa n'abahanzi kugira ngo izamure ubuhanzi n'urugaga rwacu rwa muzika. So impamvu ubona abangaba bari hano kuko uyu mwaka twabonye ko aribo bagira cyo batubaka ko n'urukundo dufitiye umuco nyarwanda kandi n'urukundo dufitiye umuhanzi nyarwanda ngo tuzamuteze hehe imbere tumushira ahantu ashobora gutera imbere nawe wenyine no cyambere akoze. Fally Ipupa, with Youssou N'Dour, with Angelique Kidjo. Okay, and my next album, when the young man was talking, I thought about how would we arrange, okay, a collaboration. Yakoranye amacollaboration n'abantu nka Fally Ipupa, Angelique Kidjo, Youssou N'Dour. Ati rwose ikintu yakenera gusa na amasede y'aba bahanzi kugira ngo ashobore kumva neza ngo ariko ntashaka baririmba mu cyongereza arifuza abantu barimba mu kinyarwanda kubera ko ngo Afrika turi umwe ariko ntituziranye rimwe na rimwe rero tugategereza yuko umunyamahanga nk'umunyamerika aba ari we uza aba ari we ushaka noneho kutwicisha cyangwa se kutwereka umuco w'iwacu. Ati ibyo bwose ntabwo ari ngombwa ngo bose kuva ari mu kinyarwanda ndetse n'abandi bahanzi bo mu bindi bihugu bya Afrika barimba mu ndimi zabo nabo ngakeneye imiziki yabo nta kindi bisaba. J'ai une question parce qu'il faut avoir Wana est arrivé dans la maison d'Alpha Blondy, c'est que quelque part, la police et la douane à la frontière n'ont pas fait leur travail.
Donc Alpha Blondy ne peut pas être la double victime de la défaillance de l'administration. Je ne vais pas applaudir mes jeunes. uwamureze se niyo nyigisho yaba yaramusigiye ati yampaye inyigisho ikomeye cyane kuko yanyigishije cyangwa se yankundishije Imana ambwira ati Imana ntiwaye ushaka kumenya Imana ariko ukarenga umuntu biba byapfuye ni ukuvuga ngo Imana ugomba kuyibona mu bantu nk'uko ayibona mu bo bicanye mu bantu bose bagenda bahura ati iyo nyigisho niyo abana nayo ngo ni nayo azabana nayo kugeza ku munsi we wo gutaha. Ikindi kijyanye n'ingaruka byajya ku buzima bwe ati yaririmbye ibintu byinshi cyane bijyanye no kuvuga ibitagenda neza ku isi by'umwihariko muri Afurika. Ati ugiye muri Afurika y'Epfo ubu ngubu byakugora cyane kubona imiziki ya Alpha Blondy. Ati yigeze kujya muri Namibia bigeramo urwenya ajya kureba asanga nta miziki yabo bagira CD imwe ya Bob Marley ngo aho hari kera mbere y'igihe cya Lucky Dube, ariko byabirebye kubera ko reggae iririmba by'umwihariko ibintu by'ukuri bibabaza abantu b'abategetsi ngo ntabwo bimutangaza kuba Lucky Dube baramurashe. Yakomeje agira ati nta ngaruka zindi navuga ko mu gihugu cyanjye aho niyo muri Côte d'Ivoire perezida wabo wa mbere muri icyo gihe yari witwa Houphouët-Boigny. Ati rwose yarandokoye kubera ko nayo nkiri mutoya numva ko buri kintu cyose kinciye mu mutwe ngomba kukivuga numva kitagenda neza ngo nza kuririmba ku bijyanye n'amatora n'ukuntu habamo uburiganya by'umwihariko mu gihe habagaho ishyaka rimwe gusa n'umukandida umwe. Ati ngiye kubona mbona twaraye n'abavandimwe turimo gufata akantu reka nkita gasobanutse ngako bigeze mu masaa 12 za mu gitondo babona polisi baguye Gituma ariko bahita bajyana kwa perezida bamushinja ibyaha. Ça veut dire qu'on ne s'abuse pas leur honte. Ça veut dire quand il y a le mondial, quand tu vois des adultes. Byinshi abajenerali abapolisi bose maze perezida w'icyo gihe aramubwira ati ariko niba ako gasobanutse niba karageze iwe kwa Alpha Blondy no kuvuga yuko namwe nk'abashinzwe umutekano abashinzwe imipaka ntimwakoze akazi kanyu neza. Nuvuga rero ngo ntabwo tugiye kubimuziza ahubwo barahindukira muha akantu k'akamvero akabahasha. Ati rwose genda nawe witeze imbere ziko ufite gahunda y'ibitaramo bikujyana iyo ngiyo ku mugabane w'i Buraya. Aragira ati rero wenda ngerageze mbihine. Ati twese hano nk'abahanzi nk'abacuranzi buriya tuba dukora umurimo w'Imana wenda hari utabizi ariko iyo urimo kuririmba si umuntu uririmba ahubwo haba haririmba umutima. Ati rwose ubu ngubu iyo tuvutse tuvuka twavuga ahantu hari kubera intambara ngo tuba burya turwana ni intambara iri hagati y'ikibi n'ikiza ni hagati y'Imana na Sekibi iyo tuje rero iyo twese tuje kubatangiramira gutya burya bari intsinzi y'ikiza kiba kiganje kibi ni intsinzi y'Imana iganje Sekibi. Nyango muri make nababwira gutyo kugira ngo twihutishe gahunda ariko nyango no kujyanye n'u Rwanda yabisubije hagira ati u Rwanda ni kimwe mu bihugu bya Afurika ni igice cya Afurika cyababaye cyane cyababajwe cyane. Tugomba kuza hano rero kugira ngo tubacurangire tubahe kuri uwo muti w'urukundo kugira ngo abanyarwanda bakomeze bakiri icyo gikomere batewe n'ayo mateka mabi bakomeze bajya mbere. N'icyo kintu rero agize ati twebwe nk'abahanzi twaje gukora.